Red Life. Red Life. Red Life. Ibi byo nawe uzi benshi byabayeho, niba wowe bitarakubayeho. Gusa njye ibi bisa n'ibyo ngiye kubabwira byambayeho. Iyi ni inkuru y'ubuzima ya 33 kuri Red Life. Twongeye kubasuhuza tubifuriza ibyiza byose, ari byo mwifuza n'ibyo mutifuza nyamara mubikeneye, kandi tubashimiye ubudahwema mugira mu kudutega amatwi, mukanatwereka ko ibyo dukora mu bikunze, mubinyujije mu gukora share, subscribe na notification ngo muba mbere mu kubona ibyo tubagezaho. Natwe ntituzabatenguha, tuzabarindira ngo mu matwi yanyu banywanyi. Rimwe mu rugo rumwe, umwana w'umuhungu witwa Gakuru yagize atya aba yisha inkoko ubwo yatinduraga. Ni ukuvana ifumbire mu kiraro cy'inka hamwe na murumuna we gatoya. Ubwoba buramurya dore ko mama we nta mikino yapfaga kugira. Nuko murumuna we gatoya amugira inama yo kubeshya ko ari inka yakandagiye iyo nkoko. Nuko muri ako kanya nyina barahageze, maze bamubwira ko bagize ibyago. Bati ya nkoko yatoraga mu kiraro cyangwa se yariraga mu kiraro yakandagiwe n'inka igapfa. Nyina arabatunganya, ariko babona ikinyoma kirafashe, ntiyagira uwo akubita, aracururuka. Bagitindura, wa muhungu muto ababwiye mukuru we ati rero ndumva naniwe, ibisigaye ubikore wenyine, ngiye kwiruhukira. Ubwo nurangiza turajyana kuzana amazi. Undi ngo abyumve atera hejuru ati jya uvana ubunebwe aho ngaho se nyine. Gatoya aramubwira ati ngaho komeza utere hejuru ubundi byose mbivuge, ndebe ko batakubagira ibisiga. Gakuru abyumvise asanga koko ntawe yahera bihakana, kuko ubusanzwe niyo wabaga afite majago atindura. Naho Gatoya agafata igitebo akikorera ifumbire. Nuko acisha make aremera atindura wenyine, anatwara igitebo ajya kujugunya. Nyina asohotse mu nzu asanga Gatoya yiyicariye. Amubajije impamvu ari kunebwa, avuga ko yananiwe, none mukuru we akaba yamwemereye kumufasha ibisigaye. Nuko nyina abaza mukuru we Gakuru, nawe ati nibyo niko biri. Nuko nyina yisubirira mu mirimo ye. Gakuru arangije gutindura, bafata ibivomesho bajya kuvoma. Mu kugaruka Gatoya ategeka Gakuru kumutwaza ikivomesho cye mpaka kugera ku marembo y'imuhira, yakwanga akamuvamo. Gakuru abuze uko abigenza aremera. Nyuma y'ibyo bajya gushaka ubwatsi bw'amatungo. Ubwo Gatoya ategeka mukuru we kumwahirira akanamutwaza umutwaro kugera aho benda guhinguka ku babyeyi, hanyuma yabyanga akamuvamo. Gakuru abura uko abigenza aremera, aramwahirira. Undi yibereye mu bizenga by'umugezi wari hafi aho ari kwidumbaguza, yaruha akubaka utuzu mu micanga. Ubundi mukuru wagwijije imitwaro y'ubwatsi aramuhamagara ngo batahe. Araza. Gakuru abanza kwikorera umutwaro wa Gatoya, undi nawe aramushorera. Ubundi bahingutse aho ababyeyi babo bashobora kubabona. Gatoya arikorera, Gakuru asubirayo kuzana umutwaro we. Naho Gatoya we arakomeza arataha. Birumvikana yamutanze kugera mu rugo. Nyina amubajije aho mukuru we asigaye, undi amusubiza ko asigaye adogagira inyuma, kandi ko atabereyeho kwita ku banebwe. Nuko nyina ati ngaho mutegereze musangire. Nanone nyina ati cyangwa Gato, aho Gakuru ntiyaba yarwaye? Ubundi ko atajyaga agira ubunebwe, ko ari wowe ubusanzwe wagiraga ubunebwe. Ikindi kandi mwatinze, byongeye dore imyenda yawe iratose, wabaye n'igikushu mu maso, ubwo mwiriwe mu mazi. Undi ati erega ubwatsi bwaranabuze kandi izuba ryaracanye, naho gutoha kw'ikabutura byo nuko nanyereye kwibingiye kubobeza umugozi. Nanone kubera izuba byatumaga njya koga mu mutwe buri mwanya, ni nayo mpamvu mu maso habaye umweru. Bakivuga ibyo mukuru we arahageze ananiwe cyane. Nyina amubaza niba atarwaye, undi ati oya. Nuko bagaburira amatungo nabo bajya kurya. Bari kurya Gatoya ategeka mukuru we kurya ibishyimbo n'ibijumba gusa, ntagire ikirayi akoraho, ndetse na voka ntasunutseho imitunu ye y'amaso. Yabirengaho akamuvamo. Undi arabyemera, apfa kurya imikonjera y'ibijumba byaraye n'udushyimbo batekanye n'ibirayi. Birangiye bajya gukina. Mu gihe bari gukina mu muhanda hamwe n'abandi, Gatoya ategeka mukuru we kwicara ntakine.
ubundi akajya ajya kuzana imipira yarenze akayigarura mu kibuga. Yabyanga akaza kwirorera akamubaho, nuko abura uko abigenza aremera. Abandi bana baramuseka bati umuntu w'umugabo agategekwa na murumuna we kweri? Bati ese ubundi byagenze bite? Gatoya aratanguranwa, mukuru we ataravuga. Nuko abwira mukuru we ati uraramuka ubwiye aba bana icyo uzira, nabwo uraza kwibonera akarakubaho. Nuko Gakuru abona nta yandi mahitamo afite, araceceka yemera amategeko ya murumuna we. Nimugoroba batashye basanga bababikiye imineke. Ubundi Gatoya nabwo ayirya wenyine, amukangisha ibyo kumuvamo akamurega. Bajya gukama no gusasira inka, Gakuru akabikora wenyine. Bagiye kurya iby'umugoroba bigenda nk'uko byagenze ibya saa sita. Bagiye no kuryama Gatoya yiharira ikiringiti wenyine, undi yiyorosa ishuka gusa. Undi munsi bibuko, icyumweru, ukwezi, amezi 2, 3 bigenda uko. Gakuru akavoma wenyine, akahira wenyine, akamesera Gatoya, hakaba n'ubwo amuhetse. Ntakine n'abandi, babazanira akantu bavanye ku isoko ntakaryeho. Gatoya yata ikaramu akajya kwaka mukuru we iye ku itegeko. Bazana inyama Gatoya akazirya wenyine, ndetse n'ibindi ntarondoye. Amezi 3 ashize Gakuru yumva yarabaye igishushushungwe. Agahinda no kwibaza cyane bimutera kwigunga. Iwabo bamubaza niba ari nta kibazo afite, akabasubiza ko ari Mutaraga. Naho Gatoya akamushinyagurira ngo cyangwa yamize ishashi y'umunyu cyangwa akadeye. Ntabwo mubona ko ari kugenda yonga ananuka. Ati mushaka mwazajya kumubagisha mama. Gusa mama we rimwe na rimwe hari ibimenyetso byamwerekaga ko hagati ye na murumuna we harimo akabazo, kandi ko asigaye atinya murumuna we cyane, ariko ntagire byinshi yitaho. Nuko mu kwezi kwa 4 rimwe Gakuru ibibazo byamurenze, ajya ku nkombe z'umugezi wari impande yaho bahiraga ubwatsi bw'inka. Ibyo kwahira yabifashije hasi, agahinda kamweguye. Atekereza uburyo yabaye umucakara wa murumuna we, ndetse n'igisebo yamuteje mu rungano. Yumva umunaniro afite, yumva ashaka kwiyahura, nuko afata icyemezo. Agace ka mbere. Aka ni agace ka mbere. Guma kuri Red Life YouTube channel. Agace ka kabiri nakura kabona vuba. Niba igice cy'inkuru wagikunze, bitwereke ukora like, unabisangiza abandi, ukore share, kandi kugira ngo utazacikwa n'igice kizakurikira. Igice cya kabiri, kanda subscribe niba utarabikora, unakande ku nzogera iri iruhande rwa subscribe kugira ngo ubone notification. Ntimuzacikwe n'igice cya kabiri. Ni mu kiganiro inkuru y'ubuzima kuri Red Life. Turabakunda cyane, mugire ibihe byiza. Red Life. Red Life. Red Life.